Ugiye Yemeza aho ngaho nijya uhicara. Uretse. Hasi mwumva ndicara utegereje. Kuko buryo dore udutoki twanjye kutadushiraho ntabwo None se byose nagafata. Ah, bibisa. urabimuha? Ni ibyanjye bitura. Adukoma ari bikeya se. Adeka nshya dufite duke. Nta kikurutsa, banza ureke ibitoki byashize. Iyi sida man, ibindi bisigaye se man. Wese ukarangira ibiryo jiya. Nyine si byarangiye. Bro, Nyokwe. Tutari tujya gukora iki? Wowe wacaraga. Bagira se aje gute noneho, mana yanjye? Bageze se mu biki? Mureke. Kandi Aje nka siporo. Bagira wowe uje Uzi ko ushaka gukora iki? Njya kureba. Ubona ukuntu wasa yiyahura we. Bajo, ntabwo uri buryo uyu munsi. Muri abana babi. Akira man njyana. Muri test iherutse None se kuba Bajo? Muri test iherutse kuba nta kintu. Ase njyewe urabona. Mutareka mutarekarye. Nabakoreye iki mu buzima bwanyu? Wadukoreye iki? Ubushize wazanye test, amanota ya test Amagenda makeya. Kandi naragize meza. Baki. Angahe? Bamaze. Uyu mwana abaye iki Wagize noneho? meza yahise. We Wagize nta meza. bijwi uri bujye. Wagize meza nk'aya mbere se komeza va mu nzira. Mwese muziza kwita wiriza. Nta gatebe wicara ku ruhande rwa David hariya. Rero n'umwana ari gukina. Oya, yanyingiriza, yanyingiriza aho ngaho, ahubwo wagira gutya. Reka yicara ahubwo ntarebe. Okay. Mama, makumba garatama. Ubundi kizaca kiri mu ntoki. Wowe urazana amanota nabi wacyanga. Ahubwo mwanteruriye nakirira. Uzi ko guhera mu gitondo ntariye, nta kintu nariye. Abagari baryamye n'aho baguzwe. Kandi disi nta kintu yigeze arya kuva mu gitondo. Ubuzima bw'urunyanya bw'ikimama. Wafitwe bajuwe. Tarararararara. Mwese ubwo bajurijijwe n'iki? Ubundi kubabarwa kandi njye nta kintu nabakoreye. Mwese ba bebe twabibirije bararira. Mwe hari ubwo barira. Twebwe turarwana. Hari ubwo barira ra. Akira basi. Uzaza n'amanota menshi uzabone. Ibiryo byanjye. Reka uyu munsi we ntabwo uri buryo. Ibiryo ko ari ubumara. Noneho kugira ngo Igiti gatoya. Aha amashamanje yadabye ibyo byiza. Baje kugira ngo tumwemeze, twatetse ibiryo akunda. Ibaze nawe kubona abantu bari kurya ifiriti uri aho. Umeze You nk'ikijumba. have a good test. Ndeka Jode. Mama, urabizi ko turi inshuti wambaye ma. Urabizi ko turi inshuti ku biryo ma. Utangiye kunyikundishaho. Eh? Utangiye kunyikundishaho kubera ibiryo. Ibintu byawe waho. Ubonye uvuga ngo iyi inshuti ya bebeza. Bari turi inshuti. Mama, Uko none mwanterurije. Baje uraza kurya n'icyo. Yes, we. Ko nijoro bateka kawunga. Kandi nijoro turateka. Bagira no kwihangana kuzana iminota bibi muri social studies. Ubwo ninde uguhaye ibinyanya rwanjye? Biduha kurya urunyanya rubisi. Uruteze. Ndateka imyumbati nijoro masira n'ibijumba. Imyumbati urayikunda ahubwo amateke. Nyagasha muri abana babi nta kibazo. Aja uribuka Kagame kadukorera agatwege bapimye ibiryo. Eko, cyane cyane wowe. Noneho babikoze inshuro ebyiri zose. Tarararara. Ajya, mwe. Byabandetse nuko hari ufite umunwa munini ukaba uri kurya neza, ariko njyewe nta nubwo nzi kurya, ariko uri kunseka naho wagoswe. Ajya, Tumeze nk'aho wagoswe bimwe ibiryo. Mama ko wampaye ibiryo ma, ariko uzi ukuntu nshaje. Uyu munsi twakwibagiwe. Mama, wabiretse. Sarya bitunguru jahe. Mfate duke. Zara nkwihere w'ibitobango. Mama, ariko nakirira ma. Mama. Mwese utangiye kungwa. Mama, Ngakira agatunguru. Ntabwo nkunda ibitunguru bitarimo ifiriti. Ngakira. Mwese ndiriki. Akanana ngo. Ushaka kwiba? Nshaka umuntu. Shaka.